Mujya murya, umwana wanjye ari gupfa, ariko ubundi mutahanyeretse. Mama, reka kumubona. Hereza itabi mani ninywera, siko waba waryigomwa. Katobotse papa, katobotse sitari. Amahoro kutugendereye se ni amahoro? Ni amahoro kutugendereye amasaha? Ni amahoro. Urebye nari kureba Gatsinzi. Umvaga Gatsinzi, gira vuba, hagurutsa aganza dutahe tugende. Urakora icyaha ngaha? Ninde muntu watumye uza hano? Gatsinzi, haguruka. Sinzira, niba waba umutegereje ukaba uri mu nzu, ni karibu. Mu nzu? Urebye nyine. Ariko ubanza atari Gatsinzi wari ukuzanye gusa, ari ikindi ushaka. Kuva mubwire bose wanjye, ntabwo njye ntabwo. Narababwiye ngo umuntu uzemera gukorana nanjye azakira, azanywa. Icyo gukundira kagira n'umugore bose wanjye wese utariyatasi ndamucera wese. Njyewe ntabwo nakubeshya, umugabo ni ukuri. Reba kiriya cyana, wagira ngo bagicuze mu icupa rya byeri, mu ivide rya byeri. Baso wagira ngo ni ntazi ntagucike uriya mwana ntagucike. Ngiye kumuzanira, uceceke, nimubonye muwanjye. Reka turekere umukwabu. Abakobwa bose n'abanjye, nta kibazo. Umukobwa mwiza cyane, njyewe ngiye kumuzana mucece, nta magambo yanyu ushaka mvuze ngo reka ncurure. Ntabwo nakubeshya rwose, uriya mukobwa ni mwiza. Ngiye kumwireba. Hello baby. Nasangiraga n'abajama banjye, ndakubona, nifuza ko twaba turi kumwe nawe, wanyemerera ukatwiyungaho tukaba dusangira akantu. Kubera kudakora siporo, rimwe na rimwe yari yicaye. Nta kibazo, nta kibazo. Ndi kumwe n'abashuti banjye, nta kibazo. Yes, welcome. Kandi ntakore siporo bakajya Yewe, nababwiye ngo umwamikazi w'umutima wanjye ndamubonye. Yicara. Aba bose ni abakozi banjye, ni umubosi, karinganire kampani zirahari zanjye. Nitwa Gaca, ariko abakobwa beza bakunda kunyita Secret de Genevieve. Yewe sha. Kandi abakobwa bakiri bato. Bakwita? Witwa gute? No, abasaza babe mama. Ubuzima bwe bebe sha. Umunsi w'Imana. Umva, mwese muvugire rimwe ngo santi, amajwi atuje sha. Umwamikazi. Njye ntabwo nakubeshya ngo uhitamo. Umva, ceceka. Kuva mbonye uyu mukobwa, murye, munywe ibintu byose. Me fagitire, I'm pay byose. Uravuze ngo batwinjire round. Ibyo mushaka mubahe, tubashikiye icyo kunywa, tubashikiye icyo kunywa. Umva, bakuzanire Smirnoff nyinshi cyane baparika. Njyewe mbivuze, karinganire, amafaranga ndayafite, ntabwo turageraho, banki ziruzuye, nta bintu. Niyo mpamvu nanjye nishimira kuba umupangu wawe. Yego sha. Kure cheers. Ajya sha, wewe niwo njya mbona ugira ubwenge sha. Wavuze ngo iki sha, ngo uyu mukobwa ngo iki sha? Moi, je suis très intelligent. Uyu mukobwa ni impamvu ya Bikira Mariya. Nkurikije ubwiza afite. Ah, umva. Bose urarenze. Yewe weho sha, weho sha, weho gaca sha, inkoko zose uzajya uzirya. Mukobwa. Kuwaye nka sha, kuwaye nka. Mukobwa uvutse Imana yakuremye kubonye. Mureke umwami aganire n'umwamikazi. We sha, we uze guki sha, umwami aganire n'umwamikazi. Maze ubundi yitwa Mu icyubahiro, njyewe mfite amakampani, mfite amafaranga, simfite amafaranga sha. Hari ikintu nafite. Ushatse wagira n'akandi karawundi. Sinanabajyana mu ijuru sha mudapfuye. Nijoro ujya uritanga, ndakuzi. Uyu ndamuha ijuru. Ariko nanjye uzi ngo bose muhe ikirombe kimwe mu byo tuzi. Do, aya ni amafaranga sha. Uyu mwari ni mwiza, umuhe ikirombe kimwe mu byo tuzi ni ukuri sande. Ibintu byose, mwamikazi, mwamikazi. Bose arasa neza. Wagakunze sha. Uzongere. Iyi nayiguze muri Bangladesh. Bose, bose uzane. Aramurika. Tumurikire. Basha. Tugure amashyi we. Sha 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 sha. Yewe, muhaye ibirombe, amafaranga, ndamuha konte ye sha, ndamuha konte ye, amafaranga ajya. Bose muri iyo konti wari warazigamiye umuntu uzakunda. N'uyu nguyu ndayimuha. Imuhera bose. Wewe sha, uzi ubwenge sha, babongere. Batwongera akarawundi. Nta kibazo. Samedi. Umva sha. Umwana mwiza. Konsekasi dorarisha sha, umva, konsekasi dorarisha, money is here. Reba umunyamafaranga. Everywhere. Ku isi yose, no mu Bushinwa, mu Buyapani, muri Afurika yose, si umunyamafaranga rwose mwiza. Ariko se mama, biriya bintu wakoze ni ibiki koko? Habaye iki se kandi? Ni ibiki byabaye? Ganza aratahumura, uraza gukira kandi turakomeje tukwiteho, uraza kumererwa neza. Yego, ndi kugenda noroherwa kandi ndabizi ndi gukira. Agashiki kanjye urankunda cyane. Yego Ganza, turagukunda. Ariko nimuceceke mwabana mwe, muracyari batoya. Ahubwo n'undi munsi ninongera kumva hari umuntu wagiyeyo, ninjye nawe azaba. Uvuze ngo ki? Gusa abantu bantabaye none ngo tusongeye kumvugisha koko. Ese mama, ni ibiki mwasize mukoze hariya? Ese karindwi turasona ryari, noneho bagiye kuza we? Aha bigiye kurangira sisi, humura. Erega no mu rugo ntayo bahasa nabi. Abantu, umuntu nkawe tubana nka sisi koko. Asanga Ganza bamugiriye nabi. Mana yanjye, nagize amahirwe maze biza bagiriye. Inde? Gatsinzi byarangiye ari ugiye. Aha undi narabivuze ibyanyu, nubwo wabimishe harimo akantu kabisa. Sana bino bimenshi waranzutse unyigiraho birambangamira. Aha nimbe nanjye nagusa n'ibintu bigaragara. Cyahoze sisi wangu wanjyanye. Nuko azakujyana mu Rwanda. Ariko kandi buriya mama Ganza kurakara kuriya buriya bitewe n'iki? Njye nabashije kumva kubera umubyeyi aho kudushimira ko wamufashije kuriya agataha ameze kuriya, njye nabashije kumirwa. None se shamana, ngenda umva nanikumburiye Ganza, buriya azagaruka koko? Buriya bazagaruka kuza kutureba hano mu rugo? Buriya bazagaruka kudusura? Nibe nawe. Shamana, njyewe ejo nzajya kwirebera Ganza ndebe uko ameze. Umva, uza vuba vuba nyine dukubure hano, nawe iyo ugeze nagusoza pe. Sisi, reka njye kuzana umweyo makubure, nawe rero gira vuba. Gira vuba vuba badasanga tutarasoza. Urebe aho hirya ni uri bubure. Yego. Genda niruye. Yesu wanjye, umweyo rwose ndi kuwubura pe. Aya mazi kutayatwaye sisi? Yajyanye hagenda. Ntawe uramvuna pe, ye baba anakomeye uti. Badasanga hasa nabi. Mwana we, ajye kureba umweyo nyine. Iri zuba naryo riraza kumena imbwa agahanga. Ariko reka nkubwire, iyaba wari wari murebe uzi ukuntu yadusohokanye. Umva, ndavuze ngo sinzongere kuva ari umwana wa kandagiye mwararuguru. Abantu badutabaye none ngo ntuzongere no gusura, ese mutekereje. Arega nimubyihorere bana banjye, muracyari bato muzabimenya. Ese mama, duhora turi bato, ntabwo dushobora. Abantu badutabaye koko. Akendoro mufite ni iki? Urusaku nahereye akari numva kakaye musakuza musakuza musakuza. Muri gusakuza ibiki? Se wowe uvuze. Murumva ibyo ngibyo, ubwo bugambo muri gusobanuza, murumva ibyo ngibyo ari byakwiriye kuba ari kudusobanurira. Murumva ibyo ngibyo yagakwiriye kuba asobanura aka kanya. Atubeshya ihembe, yatubwiye aho imitungo iri, atubeshya ihembe. Wowe uravuga ihembe, Rwana Ganza ntaranakira ameze nabi kuko by'amahembe. Twebwe turashaka kumenya ubutunzi ahantu buri, ntabwo ibyo ngibyo bye byumvikana. Urumva? Muri mu rusaku gusa, nta nubwo mwaba ni ukwirirwa batubeshya beshya gusa. Mama tubwire. Yatubwiye imitungo yacu ahantu iri. Yatubwiye imitungo ahantu yacu. Gusa ibyo nibyo bibabaje. Ariko se ibi bintu nta kintu kibyihishe inyuma koko? Jewe ibyo birambabaza. Hari ibintu ndashaka, namwe murinjije, namwe murinjije. Kuvukana namwe ni nko kubura umuntu avukana, ni ibigoryi gusa gusa. Ntabwo mwatekereza. Ubusa yaba tumariye icyanga. Yaba amaze iki nimba dushobora gushaka imitungo tukayibura bakatubeshya amahemba amahemba amahemba. Ni ukuvuga ngo ubabajwe n'imitungo gusa, ntabwo babajwe n'umuvandimwe. Noneho namara gupfa ubu ngubu, namara gupfa bikaribwa n'imonyo hariya, tutamenye imitungo yacu ahandi n'ibyo mushaka. Urashaka ko murumuna wawe apfa? Reka gusakuriza undi mwana ariko atari. Mutansakuri, ahubwo ngenda ndashaka kumenya imitungo ahantu iri. Batubeshya amahembe, ejo napfa. Ko mubona yahumye namara gupfa, murabona tuzabigenza. Tuzabaho gute? Amahembe atubeshya. Yatubwiye imitungo ahandi. Reka umwana wanjye abanza akire neza. Namara gukira. Ahubwo urahatubwira. Ibyo mitungo uzajye wayibaza. Urahatubwira, nta kindi kintu twe dushaka Akose uvugisha. Ni ukuvuga niyamba afite abavandimwe babiri. Ubu ariya amafaranga tuba twamaze kuyabona hano. Ni koko ubabajwe n'ihembe cyangwa ubabajwe na murumuna wawe? Twebwe turashaka, ndashaka imitungo ya data ubundi ahandi. Apfe noneho ubona imitungo se? Urashaka ko apfa? Watubwiye wewe ko n'ubundi ko wabaye impumyi nta kintu kitumariye, wabasha kuduhahira wadutunga weho. Ko nta kindi kintu tumariye aha ngaha ari ubuhumyi gusa. Va hejuru. Va hejuru utamwungurira umwana. Va hejuru. Ntabwo bivuga. Wimwungurira umwana. Ahubwo noneho adapfa. Va hejuru. Ahubwo noneho reka mbere. Reka mbereke nimba mudashobora. Reka nze byikore. Reka nze byikore. Niba nta kintu nakora reka nze byikore. Reka nze byikore. Ako mama ubundi watubwiye bimeze bite? Ntabwo mbabwira. Nese wasobanurira. Jewe mundeke mwice noneho birangire. Nje kampe pepere wanjye pepere wanjye reka ngiye mwice noneho. Reka ngiye mwice noneho. Mwice pe tuzasigara tuyashaka n'ubundi atajyana. Nimba tudashobora kuyatwereka se muri kwaranira ikimaji cyawe. Nimba jewe nimba abareka batari kutwereka ubutunzi bwa data. Ariya ni amafaranga ya data yavunikiye. Data twakwibana icyarishwe n'iki? Kubera icyo adashobora kutwereka ubutunzi bwa data hano. Bakatubeshya. Ese waramubajije wawe. Kwemera mwanjije. Namwe murebe. Murifatanya na umwana ararwaye. Nese twebwe nitwe. Jewe namwica tukazayashaka twayabura tukayabura tukamenya ko. None inombe yuzayijya none. Nta kenge ntabwo twashaka. Nawe ubwenge bwawe nubwo mu nzoga no kwirirwa ugenda gusa. Uri kuri mu gihugu cyawe. Uru ni u Rwanda rugengwa n'amategeko. Agomba kutwereka amafaranga rega n'aya data. Ntabwo ari aya se. Tugomba gufatanya tugashaka umutungo ya data. Ngakira mama, ngakira. Urakiza. Ubundi se wampaye inkoni no kwera? Genda.